twongeye kubashimira kandi tunabasuhuza kuba mwarakomeje kudutega amatwi kandi mukaba mwarabashije gukora comment kandi rwose na subscribe mwaragerageje kuri channel yacu ya Ntamuhanga uwiyubashye. Uyu munsi rero tubagarutse kugira ngo tubashe kuganira n'ubundi kuri rya jambo ry'umwami wa kabiri Leopold waje kuba yakoroniza Afurika hakubiyemo na Congo Mbiligi. Ariko ubwo muri rusange turibanda ku kintu cya kane yaje kuvuga agaruka ku bintu by'ubutunzi. Aje kuvuga ngo nta mukire ngo uzajya mu bwami bw'Imana. Ariko noneho muri rusange mu kintu ndi kugira ngo dusesengure kandi dufatanye nuko dushaka kureba ikibi cy'ubutunzi ni ikihe. Ese koko yaje guhuza na bimwe mu byanditswe muri Bibiliya? Hari amagambo tugiye kureba hano muri Yohana, muri Yohana mu bitabo bisoza Yohana wa mbere ibice bibiri umurongo wa 16 ayaho haravuga ngo kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri ari n'irari ry'amaso. Ubwo muri rusange baje kutwereka ko ibintu biri hano mu isi ari irari ry'amaso, ari ibintu tudakeneye nuko nta kamaro bishobora kutugirira. Ariko ibyo mu by'ukuri ntabwo ari ukuri. Muri iyi si tubeshejweho no kurya, muri iyi si tubeshejweho no kunywa no kuba ahantu heza no kuryama heza. None kuki abayobozi b'amadini, kuki abamisiyoneri baje bashishikariza abantu kudakunda ibyo mu isi kandi bo ubwabo baza icyabafashije nuko bagiraga amafaranga yabo bakayajyana bakajya kuyishikiriza bakajya kuyiyubakiramo ibikoresho byabo bizabafasha ndetse bigafasha n'imiryango yabo. None kuki abapasiteri, abapadiri n'abandi bose b'abayobozi b'amadini bashishikariza abantu kudakunda ibyo mu isi kandi bo barangiza bagahembwa buri kwezi twebwe nk'abantu bita ngo turizere bakatubwira ngo tuzahembwa tugeze mu ijuru? Koko kuki ayabo bayafashe ayacu yo ntibayaduha bakatubwira ngo kuki tutazahembega hamwe mu ijuru? None reka tuze turebe. Kugira ubutunzi udafite ubutunzi, undi akagira ubutunzi, ibyifuzo byanyu byaba bimwe? Bavandimwe, banyacyubahiro, bantu rwose mureba kure, dukeneye kujijuka tukareba niba koko ubukoroni bwarabayeho. Tukareba ese hari ibyo batubwiye byose ni ukuri ko batuzaniye Bibiliya dusomye bakayizanana n'ikiboko, ko batuzaniye Bibiliya bakayizanana n'imbunda, ninde utari kuyemera aho kugira ngo apfe? None se y'ubwayo kwigura amafaranga, igura amafaranga arengeje ayo ipura y'umuntu ku munsi? None ko yari ijambo ry'Imana kwitari itangiye ubuntu, ko yagiye aho utuye wehe wawe ni ubutaka wabusanze ku isi, ariko muri rusange wabutuyeho, ntabwo Imana yabukugurishije ariko kuki ijambo ryayo yarigurishije? Iracuruza se? Ibi bintu rero nkamwe bantu twaciye ubwenge twasobanukiwe kandi ukikomeza gukora ubushakashatsi kugira ngo tubashe kugira ibintu twunguka, dukeneye kuvuga ngo tugiye kugenzura ibyo batubwiye. Harimo ibintu byinshi by'amatagarakasi bitadufitiye akamaro, bitagufitiye akamaro, bitamfitiye akamaro. None se tugaruke ko batubwiraga ngo bakora ibitangaza mu izina rya Yesu, ibi bintu by'imyizere bo ni ukuvuga ngo dukeneye gukomeza kumenya ahantu imbaraga ziri, ahantu imbaraga ziri akaba ariho dushimangira. Aya madini aza twangisha ubuyobozi akaza duteranya n'ubuyobozi si mu buryo busanzwe, ahubwo araza akakubwira ati ntugakore ibingibi. Harimo abadafata amarangamuntu, harimo abadashobora kuba abapolisi cyangwa abasirikare,
ubwo rero dukeneye ko mukomeza gukurikirana ibyo ubuyobozi buvuze akaba ibyo tubahiriza abantu kandi koko namwe murabyibuka muranabyumva kubera yo urabona batubwiye ko bakora ibitangaza nkuko nari nimaze kubabwira hashize imyaka myinshi ibinyejana byinshi ndetse n'ibinyegihundu ibintu by'iyobokamana hari ibintu biri aho ngaho ariko iyo tubicukumbuye dusanga nta musaruro nta nyungu n'imyaka yose umaze muri ibyo bintu tubimazemo rwose twibohore ku bijyanye n'imyizerere twibohore mu bijyanye n'amadini twisubirire ku muco wacu w'abanyafurika afurika yacu nta kibazo yari ifite ariko nari ndi kuvuga ibiriye byo gukora ibitangaza niba Yesu yarakoze ibitangaza mu myaka 2020 kabishize ibiriya bintu byarabayeho ubu insengero barazifunze kubatiza byarahagaze gukomezwa byarahagaze kujya kwigisha ngo no kuganura baguye byarahagaze insengero zayo barazifunze none ko abanyonzi basaba gufungurirwa abamotari bagasaba gufungurirwa ibikibijyano hino byose bikaba byarahagaze imana yabuze no kuvuganira business yayo ngibe yakomeza gutera imbere kuko ntabwo mureba kure ngo mushushungure mure ko ibi bintu ari ibinyoma bahatuzaniye ubu none muri gutakamba ngo bugire babafungurire ariko ubundi mwebwe twebwe koko manza baraturuza hari nta n'umwanzuro twanatekereza ngo twebwe twiyumvishe ngo iki gitabo bibiliya cyonyine nta ibindi bitabo bya siyanse bigisigikira cyangwa iki nubwo byanaboneka aba ari uburyo yenda bitewe n'ababisobanura n'ibiki uruhande berekeyemo ariko nabasabaga ngo turebe kure nk'abantu babaje bashishoza batagendera mu kigare cy'abakorone ahubwo dufata imyanzuro mizima turabashimiye kandi turabasaba gukomeza kutuzirikana muduha ibitekerezo nk'uko n'ubundi musanzwe mubikora mukibuka gukora subscribe kugira ngo mukomeze mugende mudufasha natwe tugende twunganirana nk'abanyafurika ndetse n'isi yose abantu bafite imitima myiza mukomereze aho ngaho turabashimiye tubasaba kuzongera guhura ubutaha ubwo naho ubutaha bye mugire amahoro.